Kiss FM. Janti ubundi muri nibwo nyikora nibwo nyiguhikaza Janti ngiye kubona mbona barinjiye Evelyn arinjiye rwose yazanye ikawa Janti ati kofi niye bati niyongiye ati bariyuma uwo ngo umuhe chocolat chaud umusa igihe umaze nibwo ukigura bana oya nase nyagomba ku Muraho neza nongeye kubaha ikaze kuri channel yacu Maritasha TV show. Nizere ko umeze neza. Nawe utameze neza ndakwihanganishije wihangane. Ndabasuhuje mwebwe mwese mudukurikirana muri abantu batandukanye, abadukurikira bari mu Rwanda, abari mu Burundi, abari Tanzania, abari muri Amerika ndetse n'abandi bose badukurikirana bari mu bihugu by'i Burayi. Nukuri mwese ndabashimiye cyane yuko igihe cyose muba muhari kugira ngo mudushyigikire. Nkuko mubizi ngenda mbagezaho amakuru atandukanye y'abasitari nyarwanda. Uyu munsi rero ibirimo kuvugwa cyangwa se ibirimo bicicikana ku mbuga nkoranyambaga bimeze gute? Ntunge kure, ntuntenguhe, nanjye sindi bugutenguhe. Tugiye guhera ku muhanzi The Ben. The Ben muramuzi, ni umuhanzi ukunzwe n'abatari bake mu Rwanda. Yatunguranye, mbese yakoze ikintu kidapfa gukorwa n'umuntu uwo ari we wese, gikorwa n'abantu bake mu Rwanda cyangwa se mu basitari nyarwanda. Nkuko tubizi twese, umuhanzi Bruce Melody nawe w'icyamamare ukunzwe n'abantu benshi cyane ndetse b'ingeri zose, baba batoya, abakuru, buri wese akunda ibihangano bye. Nkuko tubizi rero, mu minsi mikeya ishize umuhanzi wacu Bruce Melody yashyize hanze indirimbo nshya yitwa Izina. Ni indirimbo yakunzwe ndetse yakirwa neza n'abafana be. Mu masaha make yashize rero nibwo twagiye tubona umuhanzi The Ben yafashe video ari kuririmba indirimbo nshya ya Bruce Melody. Yabanje kuyishyira kuri story ye ya Instagram, nuko nyuma aza no kuyipostinga kuri Instagram bisanzwe. Yagize comment nyinshi cyane, abantu bamushimira, bamubwira uti rwose wagize neza, wakoze ibintu bidasanzwe. N'abahanzi bakeya cyangwa se abastari bakunda gutwikirana nk'uko iyo mvuga isanzwe ikoresha n'abantu batari bake, ati yantwiki, ati runaka yatwikiye runaka. N'abantu benshi rero bakomeje babwira The Ben bati nukuri wagize neza, ntago bisanzwe yuko umuhanzi ashobora gutwikira undi, ariko The Ben yabikoze cyane ko nkuko tubizi The Ben nawe hashize iminsi mike cyane ashyize indirimbo ye cya hanze yakoranye n'umuhanzi nawe udasanzwe ukunzwe cyane muri Tanzania, Diamond. Indi nkuru nayo iri kubicaye gacika hanze aha yazamuye marangamutima y'abantu benshi, yafuhishije benshi. Ni umunyamakuru Sandrine isheja Butera. Ni umunyamakuru ukora kuri radio Kiss FM. Yongeye gutungurwa n'umukunzi we cyangwa se umugabo we Kagame Peter. Akunze kumwita bro. Ubwo bari mu kiganiro cya mu gitondo nk'ibisanzwe, isheja one yatangiye abwira Janti ati uyu mutipe nta nubwo twigize tumuha ikaze, ati uyu munsi nibwo tumuha ikaze mu kiganiro cya mu gitondo, atunaza nta nubwo wigeze ugura. Bakomeza gutera urwenya uko nguko. Ubwo bari muri studio, bagiye kubonabona muri studio bazanye udukombe tubiri, akarimo coffee n'akandi karimo hot chocolate.
Janti arabaza ati kofi ni iyihe, barayimwereka, nuko akandi gakombe kari kasigaye karimo hot chocolate bagahereza Sandrine isheja gutera. Bari on air, Sandrine isheja akomeza kumushimira, nuko agikomeje kumushimira Janti aramubwira ati nyamara numenya aho byavuye urumirwa. Sandrine ati ngwiki, ati n'amagambo yose navuze, ati navugiye ku nzoga y'abandi, kwa kunde tera urwenya yisekera ibiganiro bigashyuha. Nuko Janti nawe ati icyakubwira yuko ubiri inyuma ari bro. Sandrine isheje butera yatunguye ati bro papa kari, oh la la, ashimira umugabo we. Sandrine mu marangamutima menshi cyane, yishimye aranezerwa cyane. Nuko Janti akomeza umusobanurira uburyo ki izo kofi niyo hot chocolate byahageze. Si ubwa mbere umugabo wa Sandrine isheje butera amutunguye, hari n'ikindi gihe yize kumutungura ari mu kiganiro amuzanira impano harimo n'ururabo. Icyo gihe nabyo byazamuye amarangamutima y'abantu benshi ndetse batandukanye, babe abari mu rukundo ndetse n'abandi batari mu rukundo. Iyi couple ni couple ikunzwe cyane kandi ikomeje kubera benshi urugero rwiza, ikomeje kuzamura amarangamutima y'abantu benshi bagiye batandukanye. Nahangaha dusoreje inkuru yacu cyangwa se amakuru ari kuvugwa mu Rwanda ku byamamare bigiye bitandukanye. Naho ubutaha ntuzacikwe, sinzakubure, nanjye ntabwo nzagutenguha. Ndakwibutsa wowe utarakora subscribe ukande kuri subscribe nawe. Kigali's #1 hit music station. Come on, let's go. 102.3 Kiss FM. Janti, ubundi muri nibwo nyikubona, nibwo nyiguha ikaze. Janti ngiye kubona mbona barinjiye, Evelyn arinjiye rwose yazanye ikawa. Janti ati kofi ni iyihe, bati ni iyo ngiyo, ati bariyuma uwo nguwo umuhe chocolat chaud. Umusa igihe umaze nibwo ukigura. Ebana nase nyagomba kugura. Nyagomba kugura. Nibwo tukikwakira mu kiganiro. Nukuri nice to meet you. Merci beaucoup. Ikaze Janti nibwo kinjira mu kiganiro cya mu gitondo, babeshye se. Ikintu kigutangaje ndaje kubwira abantu boro zivuye. Urumirwa. Ntumbwire ko amagambo yose nyavuze atari nawe waguze. We banzungu. Nkavugira ku nzoga y'abandi. Urumirwa. Ndumirwa. Ariko aho zavuye hose, merci beaucoup. Ewana. Aga chocolat chaud kari gakenewe muri imbeho. Kadushimire bro. Bro, ariko mana, yo ni bro, papa kan. Yeah. Ariko katumushimire cyane. Imana iraguha nimugura pe. Cyane Imana imumugisha. Nukuri. Kabisa. Ariko dis. Mukanya namwandikiye turi kuvugana. Noneho ndamubwire ni imbeho hanze akimeze nabi, mwebwe mwabashije kujya hanze. We ntabwo rero ikibazo niba yacyumvise mu bundi buryo. Ataha kankwereke ariko birangiza. Emotions ziranyishe. Merci papa Karl.